Ikinamico. Bakunzi ba Radiyo Rwanda, namwe bakunzi b'ikinamico, mwiriweho. Uyu munsi Itorero Indamutsa rya RBA ryabateguriye umukino witwa "Abagabo Barabona", wanditswe na Karangwa Liliane, unonosorwa n'Itorero Indamutsa. Yemwe, burya nugira amahirwe ukarya ukaryama mu mahoro, ujye unyurwa nabyo, kuko wirukira byinshi, bimwe bikakuziba amazuru, ugahurika, ukabonabona, ukazahara bikanga, ugacyura umunyu cyangwa ukaronka ku bwa burembe. Ubu se kuko tujye dufunga umwuka tugerageza ka wa mugani ngo "Hapfa uwavutse", cyangwa tujye tunyurwa n'uko turi turekere iyo? Umwanzuro ni uwanyu nyuma yo gukurikira umukino. Yampaye nka data, eba data we, ya mazi ndayamenye ndakanywa. Ariko nk'ibyo ni ibiki ubomborekanya kuko, Fabian? Uzi ko ari ya mazi mennye? Ariko Fabian, ntushobora kubyuka witonze udasakuriza abantu, eh? Ah. Niko ntunagirira abamukoze, nibura ntuzi ko mu myaka agezemo aba akeneye kuruhuka? Ah, erega mwana, bwakebuje, ntumva ko n'inkoko zibika, eh? Ahubwo se wamukoropesha urebe ngo ngoropa aya mazi mennye? Ah, simbizi. Reba muri iyo nguni, icyakora ngira ngo inyuma y'ibidomora ahari. Aho twegeka amasuka. Bwakeye se koko? Koko bwakeye cyane. Ahubwo byuka twitegure vuba vuba. Byuka, byuka. Uyobewe gahunda twararanye koko? Cyangwa uragira ngo dusange bagenzi bacu bo mu ishyirahamwe icyayi bakigeze kure, bagisarura? Ariko nawe winanura nka nyir'urugo. Mbega igitotsi cyo mu rukerera ukuntu kiryoha! Niko, none se Fabian, warangije koga wowe? Ashwi da, mbese ya mazi nari ngiye koga ntiwabonye ko amenetse? Ngaho re, nta yandi ahari se? Ntayo. Nshya nyine mbasha ndebye n'ibijerekani bibi bibomborekana nk'ibiri mu busa. Ngaho re. Ntabwo sinzi uko tubigenza pe. Ubundi se si mu murima tugiye? Nta kibazo, nidushaka tugende tutoze, turogera rimwe tuvuye gusarura icyayi. Uzi ubwenge, mukuru wa None. Uzi ubwenge pe, ibyo bintu uvuze nibyo. Ahubwo uzi ikintu kimbabaje? Ni igiki? Babajwe na mama tugiye gusiga ahangaha, nta n'ikirohwa tumusigiye. Koko, ariko ahubwo abasore babiri bose rwumva twatinywe gusiga mama nta n'igitonyanga cy'amazi afite mu nzu, tukaba tumumariye iki koko? Niko amenetse. Eh? Reka, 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 byihorere. Umva, nitugera ku irembo, wowe uba ukomeje, mbanze nyure ko hagati, mbwire wa mwana wabo aze kuza kumuvomera hakeye. Ahubwo se ubu ko turitemye aho, urasanga yakangutse, hmm? Ibyo byihorere, ndakomanga ku idirishya ry'icyumba ararama, arahita abyuka. Nawe ko mwizi yaryamira amajanjara. Icyo rero uje iyo rose, rusohoke muri ubwo buriri, kirava woza amenyo, nanjye mbe nkingurira amatungo, maze tugire tugende, sibyo? Sha, cyakora nabyuka nagira. Oya, gira vuba yewe, gira vuba. Ewe sha, cyakora Fabian, sinkubeshye rwose, aho bigeze ndambiye kurara n'amatungo mu nzu, sinkubeshye. None se twabigira dute garafure? Aha. Ko tutayaraza hanze n'abajura binabuzi? Ese ubundi Fabian? Ndakumva. Urabyumva ute? Kuri bwa bwizigame bwacu dufashemo tukomeka ikindi cyumba kuri iyi nzu yacu, hakaba ariho amatungo azajya arara. Kuko nanone wa mugani wawe, sinavuga ngo tuyubakire akazu ka yonyine hanze n'abajura b'inaha ngaha iwacu. Ahubwo se shaho, amafaranga yo kubaka ubu turayafite? Amafaranga? Cyangwa wagize ngo kubaka biroroshye? Ah, yewe, va muri ayo ngayo. Ngaho ngwino tugende, iby'amatungo n'aho zigomba kurara tuzaba tubyigaho nitugabana muri koperative. None se? Garavure ibyo koza amenyo bivuyemo. Reka yewe bivuyemo. Koza amenyo. Umva. Ngenda acishamo agati turajya kugera iyo tujya amenyo yake. Ahubwo mama niwe wabyaye pe. Umva se muri ayo. Mbwira izo bote zanjye ziteretse aho ngaho mu muryango. Ahubwo nawe nibagiwe ngiye kugera nambaye bodaboda. Yewe uyu munsi uraramutse ndakanyagwa. Icyo akira akira ngizo mpereza sha. Ahubwo se ubu ngubu ukuntu uramutse ntuza no kwibagirwa guca amababi y'icyayi ugaca uruti rwose. Fakati. Ese Fabian. Niko. Ejo kwa Adera we ko yaje hano gushaka kandi mbona babaye mwaravuganye. Ewe. Mama yarabimbwiye. Hanyuma amaze kubimbwira njya kumureba. Ngize iwabo nsanga ngo yagiye gutashya inka. Kandi urabizi utashya ntaguma hamwe. Ko rero unyobirwa hanyuze ndakata ndigarukira. Gusa naza gukora uko nshoboye muhe umwanya. Hanyuma numva ikibazo afite. Ewe nge mbisa nigire mu cyayi da. Ibyo abakundana sinabwira. Uzuransiga reka tugende. Twagiye. Ariko Rutembe iyo umbwira ko inzu ebyiri zose zaduhombeye wumva nta soni ufite koko? Inzu ihombera nyirayite ibyo wabinsobanurira ute? Ariko se wacishije make nkagusobanurira wa mugore we. Oya. Ubu koko nukomeza kwisararanga utyo nibyo mvuga urabyumva? Simbyumva nyine kuko bitumvikana. Nta soni koko. Ndakubaza ubwizigame bw'amazu dukodesha uta amafaranga ni make harimo amazu yaduhombeye. Aduhombera ati none se ko ngusubiza ibijyanye n'ikibazo mbajije uragira ngo nkubwire ko amafaranga ari menshi kandi ntayahari? Yose ko harimo abapangayi yahombye ate koko? Cyangwa yajyana mu ndaya Rutembe? Ubwo niho wadukanye ingeso yo kujya mu ndaya ukaba waragabanyijemo kabiri utamaza amwe azajya atunga urugo rwanjye anatunga inshoreke. Haga umuntu ariko haga umuntu Rutembe ngewe mbikubwire haga umuntu. Kare ubifata uko ushaka none ndumva wigize ingotsi. Uranutse Rutembe uranutse koko. Uramaze ugeze naho unuka koko. Rerererere niba ari n'umurengwa w'izo nshoreke zawe ujye uzijyamo neza ariko unyubahe di unyubahe nk'umugore wawe nta soni. None se si wowe ubiteye koko? Mbiteye nte? Urambaza ubusobanuro warangiza umunwa ukawurusha isandi aho gutega amatwi ibyo nkubwiye. Sibyo? Ubwo urumva nagusobanurira nte n'urwo rusaku ufite. Niwumva ushaka kumenya aho igihombo cyavuye ugabanye umunwa mbone kugaruka. Turumvikana? None se koko uragiye Rutembe? Ntagenda se nta maguru mfite. Oya garuka nkubwire. Ngaho garuka natuje sheri. Ngwino umbwire. Nubundi se wa mugani ndateragura hejuru ngo bitange iki? Icyo waba yakoresheje cyose ko atagaruka. Okay. Erega mugore mwiza ntacyo nayakoresheje gihabanye n'inshingano z'urugo. Urabizi. Amazu yacu ari kure yaho dutuye. Ndabizi nyine. Rero kuhagera tugiye kwishyuza gusa rimwe na rimwe nabwo ntituhagere bakishyura kuri telefone bituma abapangayi birara. Rimwe bakishyura ubundi ntibishyure cyangwa se bakishyura igice. Nk'uwabanje murabizi. Yagiye atishyuye tubimenya tubibwiwe n'uriya Narcisse uhaturiye. Tumushakishije ntitwamubonye ntubizi. Wenyibutse yangegera y'umupagasi. Wenyine. Uwamubanjirije nawe arifata akajya atekera mu nzu. Igisenge n'inkuta biragenda bihinduka umukara. Yivangamo n'amaraso y'imperi yiciraga ku rukuta. Kandi nagukwishyura bikaba intambara. Yagira ngo aranishyuye akishyura igice. None se ntubizi koko? Kabishywa bakubera batindi ni wowe babembereza. Sinagusabye kenshi ngo ureke nzajye njya kwishyuriza ukwinangira. Wowe se wakora iki ntakora Marisi? Kutakora umuntu mu mufuka ngo ugiye kwishyura najya ninjira nkabanza nkazenguruka inzu nkareba ko nta n'umusumari bahateye. Nasanga hari na gato bangije bakanyishyura bubi na bwiza ubundi gasiga mbataye hanze. Gasiga mbataye hanze rwose. Nkubwire Marisiya amahane yawe yagumisha ahangaha. Dore biri no mu bituma rwose nakwemerera ko ujya kwishyuza. Bikanaba indi mpamvu yatumye tuza gutura ino kure y'amazu yacu. Hibaza ariko hagize umupanga biterera hejuru akagukubita akabara kwishe. Ubwo ntiyaba mfakaje. Ubwo wenda yankubita nicaye. Ewe ntaba nicaye se ndikimuka. Ese ubundi Rutembe? Ndakumva. Bariya basore ubereye nyirarume bakora iki mu cyaro? Ni abahinzi borozi. Ko Bana yanjye ibyo gusa nta kandi kazi bagira. Oya ntako, ariko se guhinga ko si akazi? Ego ko baba ubu bava kwitaba amaguru bakaza bagakunja amavi iruhande rwa nyina, abantu b'abagabo. Ariko ye none se wewe ko ise ari we mukuru wanjye yitabye Imana, none se niba nyina akaba yisaziye, kandi buriya byanze bikunze ubwo buhinzi bakora ntibabukora bagamije kwitaba amaguru nk'uko bivuze, none ahubwo babubyaza umusaruro kugira ngo babone ikibatunga bo na nyina. Ubundi se kuki wari ubambaje Marisiya? Nyine nta kuntu wabatumaho bakava iyo mu cyaro ukabashyira mu nzu imwe muri ziriya dukodesha, wenda tukabaha iriya ntoya, hanyuma bakajya bayidukurikiranira, mbese nyine akaba ariwe bazajya bishyuza bakanahatubera. Arewe ariko uzi ko usetsa, ninde musore se wakwemera kuza mu mujyi nta kazi ahafite? Erega nanjye ntabwo mvuze kubazana hano dutuye, nakubwiye ko wabaha inzu imwe muri ziriya, kandi aho twubatse ubuzima ntiburakomera nk'ino iwacu. Erega nubwo hariya twubatse amazu akodeshwa atari mu mujyi rwagati nk'aha dutuye, ariko nawe hafatwa nko mu mujyi kuko ni mu nkengero zawo, n'ubuzima bwaho rega buhenze kurusha ubwiyongeye mu cyaro aho bibereye. Ikindi kandi ubu koko wowe ushyize mu gaciro, urumva nabwira uwo mwana ntishyira isuka hasi ariyo yari imutunze uze kunshungira imitungo akabyemera? Erega ubuhinzi bwabo bubafatiye runini, kuko bishyize hamwe n'abandi bashinga koperative ku buryo rwose bahinga icyayi, hanyuma bagisarura bagahita bagurisha byihuse. Ubwo abo ni abakura mu cyaro mvuga uruhe rurimi koko. Bya byana burya ntibyitaba amaguru gusa wa mugani, ubuhinzi bw'icyayi ubu se turabigenza dutera? None se ahubwo wabwira na Risisi akabidufashamo. Reka rubanda uwo mwibagirwe, kiriya kigabo mbona kinareba nk'ikijura. Sheri ujya ubona ibyiso byacyo ukuntu bihora bitukuye, byabaye ibishirira neza neza, wagira ngo ni ya nyoni ry'urusenda. Ariko rero nanga ko wirata pe, kandi ubwo nabyo byakubabaza. Ubu se simvuze ibigaragarira amaso ya buri wese? Oya rwose na Risisi ntabwo mwizeye, shaka abandi byaruta ukazana wa mwishywa wawe. Ese mwishywa wanjye uyobe ko ari umunyeshuri? Umunyeshuri ariko simbona risaziyemo, aho kuruhira ubusa yarihagarika da, ukamutoza gukunda ifaranga no kurikorera, ukamwumvisha ko agomba gukira akiri muto. Abana n'ifaranga yabyumva vuba, mu gitondo wamubona aha n'amakaye yacanisha imbabura ahubwo. None se kucecetse Rutembe, dorera haranihagurukiye ese ubwo ugiye? Nyine ndabitekerezaho mitema igikwiye koko. Adele we! Adele! Ayiwe! Mama yiwe! Ariko ugura kora icyaha umuntu nansi urwa muntu, ubundi surinde. Humura ni njyewe de. Ngo iki? Wowe ndi nyine. Agenda tera abacurakanyabwoba koko. Ashi, ese buryo ni we Fabia. Ese ubwo urajya yizi saha? Niko. Aha. Wohorera cyane se sheri. Mvasha, none se urabona tutari twakinze twigire mu nzu koko? Kuri twe bwije pe. Yewe, umbabarire nimba nguteye utiteguye. None se nyine uragenzwe n'iki ko hari ibyo nkubaza? Urumva? Ubwo twari tukiva mu ishyirahamwe, ndavuga n'umukunzi wanjye Adele amaze igihe kinini nshaka kumubona nkamubura. Basi wenda aya masaha y'ijoro ndi bukuru nayabyaza umusaruro amufatisha hita ukaganiramo. Ese ko witse imitima? Mbabariye naratinze mwiza wanjye, imirimo y'ubuhinzi bwo muri koperative iri hariya rwose ntiyari itworoheye pe. Nta kibazo, igira hino twicare ku kabaraza k'inyuma y'inzu. Sinshaka ibyo tuganira mama byumva. Nta kibazo, ni ibanga ryo guhisha bigeze aho ngaho se? Uretse no guhisha ibyo tugiye kuvuga nawe ubwawe sinshaka ko bakubona. Okay, hari ubwo se twarenga aha ngaha, reka niyicarire aha ngaha. Niko ngaho mbwira vuba ko ndi umuntu y'amatsiko pe. Icara aha ngaha ibumoso bwanjye umbwire. Rwose wowe wegama ku gituza neza se? Fabia. Karame. Uribuka ibyabaye byose mu kwezi gushize ubwo wansaba ko dutembera, Nyumvira deradi ubu se ntabyibagirwa ne kandi aribwo mu itsinda ryacu twari twagabanye nari mfite ifaranga urumva ntabyibagirwa ni ubwa mbere nari mfashe amafaranga 100,000 mu ntoki zanjye kandi ari ayanjye bwite ibyo bintu ntabyibagirwa. Urumva nyamara no gufata iryo faranga umutwe hahise hazamo ko ngomba gusohokana Dera nihebeye nyine nkumva nkwiye kumujyana ahantu heza kandi hatuje. Ibyo byose ni urwibutso ruba rugenda rurunzereramo. Ariko se ubundi utigeze nkana nakwibagirwa ko ari ubwa mbere narindiye inkoko yokeje ino wayikura he? Se ubundi nakwibagirwa ko ari bwo bwa mbere nari nyoye kuri ka divayi. Ariko urumva ibyo bintu byose bihurirana. Nagira ngo nkwibutse ku buryo uriya munsi mwibuka ntabwo divayi numvise iriya bayita wayinida. Hari ikindi nari nibagiwe mana we, mbega ibihe twagiranye ririya joro. Yesu we, siko ari ubwa mbere nari mfashe ku ibanga wari warahisha abandi bose. Urumva ko kano nakibagirwa. Ariko siko ari n'ukuntu mba ari kugenda mu nzira nkumva ibintu bigenda binzamukamo nkumva twakongera kugabana muri koperative. Iby'iryo joro rero nibyo nashakaga kukubwira. Turongeye dusubiyeyo. Mbwira dusubireyo se? Ziriya hene njye nazigurisha tugasubirayo. Va muri ibyo ngibyo Fabian, va muri ibyo rwose ubanza untege amatwi. Ibyari wayini byavuyemo umuntu. Uti de? Ntabwo usobanukiwe se? Nsubiremo ntabwo usobanukiwe. Gusubiramo ariko usubiremo byeruye. Wimbwira akajambo kamwe kamwe. Ubu si icyo utumva we ni iki? Ngungu ugize ute? Ariko se wisakuza. Sinakubwiye ko ari ibanga nashaka ko mama abimenya. Ayayayayaya. Adera ibyo bintu ni ibiki? Wavuze ibintu mbwira ni ibiki ko nabishyikiye? Mama atakumva. Harya arahari. Ubundi ibintu byo gutwita bije bite? Ntuzanye ibintu byo gutwita nibwo nari ngitangira kwigira ubuzima ntaranabufatisha. Nta soni koko. Ngo ibyo gutwita bije bite? Bije bite nyine? Bije bite? Ubu urumva amafaranga yo kurera azava he? Uzi neza ko nawe ubwawe ari ubwo ukirangiza yisumbuye utarabona akazi. Oya. Oya ade oya oya. Iryo risubiza iyo urikuye niba uri no kurota ukanguke. Nari mbizi rwose. Uzi biki? Ubundi mbikubwira iki koko? Iyo nkwihorera nkazishakamo igisubizo njyenyine. Yewe ndabyumvise noneho. Byari byarancanze. Wumvise iki? Ade bivuze ko mu minsi ishize ubwo mu rugo bambwiraga ko uhora uhasirisimbo hahoze akarenge kutakahavana ukambura nagiye mu cyayi aribyo yashakaga kumbwira. Nibyo nyine. Hanyuma nyuma yaho ntangire kuza kukwirebera nkakubura mama wawe akajya ambwira ko wagiye ku gasoko. Nanjye nkibaza agasoko ka buri munsi mu gitondo nimugoroba mu museso ku manywa agasoko ka buri munsi wabaga ugiyemo usigaye ucuruza nkaba ntarabimenye. Nari nivumbuye ntagishaka guhura nawe ntangira kukwihisha. N'ubu nuko nari nsohotse nje kwinjiza akadobo nifashisha nijoro nawe ubundi ntiwari kumbona pe. Ade yego uriya munsi nibyo twagize ibyishimo ntaye narigeze ngira na rimwe. Wakabimenya. Ariko ntakubeshya ibyo by'abana ntibiri muri gahunda zanjye za vuba pe. Ni impamo ya Mungu ade. Wakabaye waraciye akenge nk'umuntu mukuru. Uzi ubundi uwo mutwe wawe no gusukisha no kogoshesha gusa nta nubwo wacishamo ngo utekereze. Ariko wakabaye waramenye uburyo bwo kwirinda gusa mutabiteguye. Ubwo buryo ntibuhari bwinshi. Icyo mbakundira. Icyo dukundira iki? Niba ubwo buryo twarabwibutse wagombaga no gushaka ubundi hakiri kare. Icyo dukundira. Wowe se kubwo buryo utabushatse igikorwa narakikoranye? Cyangwa iyo nama kuki utayingiriye hakiri kare? Umva nkubwire haguruka utaye Fabian. Haguruka. Ariko se koko ndavuze ngo haguruka utaye none ahangaha cyangwa ukubita aka kadomo mu rwesitara rwawe. Ariko kumanitse akadomo. Ariko se avutamena. Genda. Ariko se meza ku kadomo. Ndavuze ngo mve imbere Fabian genda. Ariko se uyu mukecuru ntiyanyumvise nakwade umva nkubwire. Buriya basi nta kindi gisubizo twakwishakamo nyine ku buryo bwihuse amezi 3 ataragera. Nta n'isoni. Erega mbwira. Genda mva imbere, va hano genda Fabiola. Ariko se ngo sinzagaruke. Ariko uzamenye ubwenge nushaka ntuzanamubyara. Va hano genda Fabiola, va hano genda. Kandi ukurenga mu marembo y'urugo rwacu uzagende buhere ntuzakurikirana hagati ibyanjye n'indi rwite. Uzamenye ubwenge nushaka ntuzanamubyara. Adera we. Mama we. Adera. Ade. Karame mama. Ugiye mu biki? Ubone nde muvuganiza isaha. Ntawe ni rwa rujangwe rurarurira nirukanaga. Ese koko mbare na mbariro wari ucyoza akadobo? Nari nabuze wa mwe tugakubisha. Sinibuka ko kare nawe yegetse inyuma y'umusarani. Ngaho injira mu nzu dukinge n'iryamire ma. Urakingira na papa se mama? Ese se wamwishinga n'amajoro ye? Naza komange. Umwumva mbera mukingurire. Yego mama. Ariko rero ukuntu wavugaga Ade simpamya ko ibyo by'injangwe umbwiye ari ukuri. Oya ni ukuri mama. Ubwo ntacyo mpisha Ade. None se ko wiyumvira gusa ntugire icyo usubiza Mukankura? Ntabwo ari ugomba kugira icyo ngusubiza Rutembe. Yaba Bujene uyu ni mukuru, yaba murumuna we Fabiyani nawe arakuze. Niba bonyine bagomba kwifatira umwanzuro kuri icyo kintu kuko sinkibategeka. Buje urumva oya ngewe wikwirirwa ugira icyo rwose ubimbazaho. Wumva neza Rutembe, nako papa muto sinshobora gusiga mama muri iyi nzu ngango ngiye iwanyu rwose. Hari ubwo uzaba unsize njyenyine se Buje? Fabiyani ntahari. Oya mama, oya rwose ibyo ntabwo byavamo. Papa muto nguyu yarakwifatiye ntikareka nabivuge yumva atazagira ngo ntabyo tubona. Akantu kose ahita akubwira ngo ntiza abahungu bawe, ntiza abahungu bawe. Hirega nawe ukabyemera. Ibyo se ni ibiki? Ngo nuko ari urugo rw'umubyeyi w'umugore se niyo mpamvu warujagarazamo ibyo bishakiye. Ese ubwo ni ngewe witotombera gutyo sha? Niko ubu urumva umaze kubyimba gatuza rwose bihagije ku buryo guhangara umusaza nkanjye ukurikira so? Oya sinari ngambiriye kuguhangara rwose Rutembe, ariko nanone sinzihanganira agasuzuguro mu rugo rwa data nubwo atakiriho rwose. Mama mwaramwifatiye mumufatanya n'izabukuru mugakabya. Reka nta mutima mubi Rutembe usa yari afite nk'uko Uwiteka Eugene mwana wawe. Si ukuri pe. Yaje ati mfashe untize umwe mu bahungu bawe aze muha akazajya ncungira imitungo mfite itandukanye, nzajya muhemba mumenyere inzu yo kubamo n'ibikoresho by'ibanze byo mu nzu. Ati kurya byo azajya yimenya muyo namuhembye. Ariko ye ubwo se ko kurumva ibyo hari icyo bitwaye? Wese ari ukubikorera ubuntu cyangwa kuba umukozi we wo mu rugo. Umva mama, ndagusabye ntuzongere kuganzwa n'ibitekerezo bya Rutembesa. Umva neza, yitwaza ko ari marume akagira ngo ahari urugo rwa data yararusigaranye. Njye simbikunda rwose. Ako kazi nagaha abandi abashomeri bahari ni benshi. Ariko jya ureka umutima mubi wa muhungu. Oya rwose. Urumva ushaka kumwigaranzura n'ibyo yadukoreye byose se amaze gupfa. None arashaka kubituryoza. Arashaka kubituryoza cyangwa arimo kwishyuza? Kandi ashaka kubaha akazi. Ubwo se ni ukubishyuza cyangwa ni ukubongerera? Mumbarize rwose. Nababwiye ngo nagaha abandi, njye niko mbabwiye. Njye ntaho njya rwose mbisubiremo. Cyakora yaza kuba ari marume Rutembesa gusa ushaka ubufasha nari guhumiriza nkajyayo. Ariko kuva uriya mugore we w'umwiyemeza akiri muri ruriya rugo, ndakubwiye ngo ngiye Bujene sinzakandagira mu nzira zerekeza iwabo. Urumva? Aka ni akumiro mw'abantu. Mukankura, reka nitahire ndabona abahungu bawe niyo nabageze iwanjye batangira kumpangara tugahangana bitari ngombwa. Sinarenze ko basigaye bafite amakara angana atya. Amakare? None se ko ntako ntabageze wa mubyeyi we? Nta kundi. Nabikubwiye ko ntakibategeye kugira ngo nayanjye. Ubwo nyine urishakira undi ucungisha iyo mitungo yawe. Hega hari ikindi buriya murimo kwirengagiza. Urumva? Dusanzwe dufite koperative dukorera. Ubwo rero ngiye sinasiga ubuhinzi bw'icyayi ngo ngiye gucunga imitungo ya rubanda. Ni rubanda se ko ari nyokorome? Rubanda. Have sha utamangara sha. Urisano dufitanye ntuyizi ku buryo nyita rubanda nge ndi rubanda ko. Mumbabarire si ukubahanga. Nuko buri gihe ukuri kumvikana nko guhangara, urumva? Rega banza ariyo mpamvu abenshi badakunda kubwirwa ukuri. Nagize Imana koperative yemereye kunyakirana n'imirima yanjye itangiye kuba umusaruro ufatika, none ngo nyitenge kwita ku by'abandi. Areka ye izo mpuye ubanza niyo ntaba nsinziriye ntabirota rwose. Ese buri wabibwira Fabiyani ntiyabyemera? Wa mugani ko numva mukuru we yamaze kunkurira inzira ku murima akanshunguza abandi, aranavugira Fabiyani. Murasetsa rwose. Fabiyani si ubwo igisubizo cye ntimwamaze kukibona? Yavuze se? Maze Rutembese aba yagihinguka mbona asohotse yiruka. Namwe muracyamushakira. Ubwo mutangiye kwanga akazi nyine, wa mugani mumaze gukura murumva mwihagije. Mva mama, ntabwo twihagije rwose, ariko nanone ubu aho tugeze turabahiga ibizi iwacu, ntiturabahiga ibijyi w'abandi ngo dutegereze batuvungurire ku byo twavunikiye. Mukankura ndakumva. Ubwo rero reka nigendere, ndabona abahungu bawe nyine bananiye, ariko nibahindura intekerezo ubwo muzampamagare wenda mugire icyo muhindura intekerezo. Gusa muramenyere muzampamagare mumbwira ibibazo byanyu mbere y'uko mumpa igisubizo cy'icyifuzo nabagejejeho. Nuko kandi bimeze. Genda. Shi! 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 Ashe mwankoko mwandeberara. Shi! To! Aha, ariko mana, yewe izo nkoko zurazirukana uruhe. Ndazivuna amaguru ahubwo mama, mwandebera. Uramenye muko, sinshaka imanza z'inkoko n'abaturanyi. Urumva? Urambabarire ma. Babwirwa n'iki se ko zakuye hano? Mbese. Ko hari uguhita nshyushya amazi yihuse nkajya kugura ifu y'ubugari, ubundi rugaca imana. Ade. Ade. Uri kunyumva? Ndi kukumva rwose mama. Anura ubwo bunyobwa uburekera kurwana n'izo nkoko. Nanjye nsimbukiye kwa muzehe Kadurira ndebe ko yakamye maze nzana amata turisha iriya myumbati. Nta kibazo mama. Shi! Asize inkoko zirashaka yiki. Uraho neza abahano. Yego ko mana yanjye. Dore Christine we. Uraho Christine? Uraho neza de. Yego ko mana cyangishije. Ese ukurashite we. Yego ko mana yanjye. Yaba batata we, uwo mukobwa yabaye umuzungu ndakanyaguhi. Mbabarira cyane ukwita uko nsa pe. Ko nagusabye kenshi muze tujyane mu by'intero utwatsi. Umva Yesu we, ni ukuri kw'Imana, uzi ukuntu usa neza. Wabaye inzobe yaka, ntawe wapfa kukumenya yewe. Dore inzara ni ukuri Yesu we. Ese ubasha kurya ubugari Christine? Umva ye, kurya ubugari se n'itegeko. Yesu we. Basi se ubasha koga hahandi n'izi nzara we? Nawe nyumvira we. Ndumva nakomeza nkakureba shawe, ntabwo ndi guhaga uko usa. Twajyaga tuvugana kuri telefone disi, none nyuma y'imyaka 3 yose turashize turabonanye wawe. Ni karibu sha, ni karibu cyane sheri. Icara kuri ako gasonga bugari nanjye mbe nicaye kuri iri buye maze tumene habiri sha. Mbabara ntabwo nafite gutinda hano sheri. Oya sha, kubera iki se? Ubu se twahirukana ko Christine? Ko niyo uje iwanyu utanyikoza, nibagiye ko ari wowe inshuti nagiraga ino mu gace utarajya mu mujyi koko, cyangwa ubona tutakiri ku rwego rumwe. Oya rwose wapi. Akuze ukuntu ntinya ababyeyi bawe. Icyakubwira umwanya namaze hariya mu ntanzi z'urugo ntegereje ko mama wawe agenda, cyangwa ukinjira mu nzu nkabona kuza. Ko mana yanjye naho bigeze se? Ese ubundi ko maze igihe ngutumyeho kuki uje bwije? Niyo uza mu gitondo ari kuba iki Christine? Shase mu gitondo ari gupfa kumfatisha sheri. Nkigera hano mu cyaro hari ikiraka cy'umukire nahise mbona. Apo ndavuga nti reka ngikwakwanye vuba vuba mbone kuza kukwitaba. Yego baba. Ubwo se icyo kiraka ni mwego kiwe? Ntabwo byumvikana ukuntu umukire ategereza ko uzi inaha akaba aribwo atanga ibiraka kandi natwe turi abashomeri b'abahinzi. Shase wose nshaka ari umukiriya wanjye kuva kera nkiba ninaha. We nyine no kumukopa ndamukopa. Hari n'igihe nsanga mu mujyi maze. Ikindi kandi ngenda umucuruzikazi simpinga nkamwe. Urumva rero ko umukire atari kubateza imbere kandi mudacuruza. Wa mugani murarambanye. Ngaho rero mfashe umbwire icyo wantumirije ubu nisubirire mu mujyi. Sha none se ntabwo waje gusura iwanyu? Shaho si iwacu ugira ngo iyo nahaje ndanahatinda ugira ngo mwene mama uri hariya aba yenda kunkuramo iyo kotsa ngo nigize icyomanzi kandi bambeshyera sha. Ubwo rero mu rwego rwo kwanga amahane n'amagambo ye mva ndahikoza nkahita nigendera. Ngaho mbwira rero ubu njaye kubagaho kubera amatsiko y'icyo nshakira, mbabarira umbwire. Ubu se shaho Christine nshuti yanjye ndabihera he koko? Kuko Mana ishobora byose. Ubwo si ibintu bijemo kwitsa imitima koko ukumva wagira ngo biteye ubwoba de. Mpfa ahubwo banza ubwire niba papa wawe ahari, ubundi nicare ndambye umbwire. Mama we nabibonye ko yagiye. Urwango banyangarura agatsindwa. Oya humura nawe, ibyo reka ibyo byarahise. Mva papa izi saha aba yigiriye mu kabari, mama nawe agiye kwa Kadurira gukamisha, kandi iyo agezeho ntahita agaruka rwose, babanza kuganira. Ngaho nguteze amatwi sheri, ngaho mbwira. Sha Christine, urabizi wavuye ino nkundana na Fabiana. Ndabizi cyane. Ubu rero yanteye inda kandi arasa n'uwanyitarukije. Ngo kuki? Ngo arasa n'uwageze gute? Ngo arasa n'uwakwitarukije? Atese ubwo yaba anashira isoni. Arahakana se ko umwana atari uwe? Oya, umwana aramwemera rwose, ariko yarambwiye ngo nta bushobozi bwo kurera abana afite ra. None se nibyo? None se ubwo nyine ikibazo kiri he hade? Nari ngo yarakwihakanye bazi. Ikibazo sha ni ababyeyi banjye, nibabimenya bazanyica. Amahane ya papa ntuyazi koko Kristi. Kandi noneho si n'ibyo gusa, ubu Fabiana agiye no kujya kwibera mu mujyi kwa nyirarume. Nashobora wiseka Kristi. Ndumva ukomerewe inshuti yanjye. Hamwe narakubwiye ngo uze mujyane mu mujyi mwigisha akazi urinangira, none biranatangaje ukuntu uko nagusize ari nako ngusanze koko uracyagigirana n'isuka tu. Wahora nigisha nuko ubu noneho bigiye guhumira ku murari. Ubu noneho ni ukugigirana n'isuka n'uruhinja n'ibitutsi bya data na mama. Mva rero nkugire inama kandi untege amatwi. Ndakumva. Fabiane mwizirikeho, bitabaye ibyo nagera mu mujyi azagukwepa. Ariko uzi abakobwa b'ibizungerezi bari aha hanze, umva ntagucike di. Mugomba kujyana mukabana nk'umugore n'umugabo, mugafatanya kurera uwo mwana. Ubu se umuntu ugiye kuba kwa nyirarume yanongera mu rugo rw'abandi? Ubwo se urumva wigize kagarara yaba akigiye kuba kwa nyirarume? Ari cyangwa se nanone ariko nyine ntunyumve nabi sibyo, nyine uhitemo nyine kuyikuramo usubirane ubukobwa bwawe n'ubushongore bwawe. Kuko iki? Yesu we gatsindwe n'Imana. Shawuru umwicanyi Kristi. Nta soni. Ntuke ndakwiyamye, ndi kukugira inama kuko nicyo wampamagariye. Oya genda rwose ntanyumvira. Ade bitekerezeho neza, nuramuka wemeye kuyikuramo nzahita nanagushakira akazi aho nkora, ubundi usharame Fabiana azakwifuza atakikubonye. Ubabwire aho data we sinjirota ngeze mu mujyi ndakanyagwa aho nabereye noneho amagini arapfa. Ese koko wamara amaju ugiye kujya mu mujyi Fabiana? Kandi umubwira ko atari njirota ngeze ngaho shyashya nawe ukagira Imana ugende. Ahubwo se buje iki wanije za nkweto zawe z'ingozi akaba arizo njyana kuko izanjye zarobotse mu inkweto zanjye. Abanyamujyi bazimbonanye sinabakira. Umva reka nkubwire Fabiana, inkweto zanjye nazo nguhaye rwose ujyana ibyo ufite. Ndabikubwiye kandi komera kutwawe. Ariko nanjye nkubwire umunsi nafatishije ntuzansabe ku mafaranga buje, uzansabe. Ese koko urumva wishimiye akazi marume yaguhaye kurusha umusaruro wakoraga mu ishyirahamwe ryacu Fabiana? Yego wenda umusaruro ntungana. None ishyirahamwe twagabanaga agatubutse. Wakabimenye se? Igihe mu mujyi marume Rutembe se azajya ngenera buri kwezi. Ariko nyine icyangombwa kuri njye ko ngiye kuba mu mujyi nkaba umunyamuyi. Amahirwe yo kujya mu mujyi impamo ya Mungu sinayitesha. Rega ntawamenya nshobora kuzabonera n'akazi kandi keza kwa marume nkakwepa. Ariko wagiye umenya ubwenge. Uramenye Fabiana, uramenye niba ugiye ugamije guhemukira marume byarutuka bireka kwishakira undi. Mwana wa mama nta mugisha w'ubuhema. Mbabarira ntumvangire untege iminsi buje utangiye kunyega imyega ryawe ndarizi. Se kuki wiyemeje kugenda bwije? Bwije se ibyiza gutegereza ukazagenda ejo mu gitondo sibyo byaba byiza? Apesha ntabyo gutegereza. Buriya rero hari ibindi bintu nshaka guhunga. Ngo ibindi ushaka guhunga? Nakurumva nyine Ade nyine ko buriya amahirwe yo kujya i Kigali sha ngomba kuyafatirana. Aya mahirwe aba ari imboneka rimwe. Ngaho da ndumva wamaramaza ukagira imana. Reka mureke njye kwitemera igitoki ugiye mu makakama. Sinshaka ko mumaze kubyikorera igihe hereye abitubwiye. Reka abaturage n'amakashi genda nyine wisiga amakashi nyine nawe njye uhuriye n'ibiguruka. Uzahirwe uzaberwe. Bujeni Fabiyana ari he? Ngaho da nta nubwo uzungu ubanza gusuhuze kuko te ngira Fabiyana ari sha rwose ibyo gusuhuzanya nzaba mbikora. Ari mu nzu aho ngaho. Fabian karame niko ngwino witaba Adera ye. Ariko ubanza amazi atakiri yayandi. Ntakiri yayandi nyine, ntakiri yayandi. Ariko ubundi ko nasohoka mu nzu. Oya humura naje rwose mukunzi wanjye. Ariko zo wanyegeye ukanangwamo. Data minka. Kuri hana ya masaha n'igikapu sade. Ndakizanye nyine. Ibyo nabimenye di. Ubu ninjye nawe ntuncika turajyana. Turajyana kwa marume sade. Aho ugiye hose turajyana, yaba kwa nyokorume yaba hehe. Icyo nzi ni uko utansiga muri iki cyaro. Urundorere garafurere undorere. None se mukagira imana mwe ikibazo kiri iki? Buje Fabiyani nguyu yanteye inda none yaranyihakanye ngo nta bushobozi bwo kurera umwana afite. Ubwo se nyirumva nakwemera ko hano muri iki cyaro ngo agiye kudabagirira mu mujyi. Umva nduhana umwana njyenyine ntabwo mbyemera rwose. Niko ngo yaguteye inda arakuyihakana? Yanteye inda ngo nabihakane. Sinjye nshaka kumuhobera se Fabiyani. Buriya burya bwose uri igihungu cy'ikigwari bigezaho. Ariko se umuntu wihakanye waza umuhobera naza nansome ku itama arebe ko namusoma. Omva sha nangatangaye ukuntu wari wahinze ngo ugiye kugenda kugeza ubwo uhitamo no kugenda bwije. Nibyo ashaka kunyihishana n'isoni. Burya wari ufite ibyo uhunga koko ndakubonye. Umva nkubwire ibi bintu wibyivangamo buje tureke tubyikemurire n'ubundi tujya guteretana ntiwari uhari. Urumva ubwo kagira imana. Umva Fabian nibikugwa amahoro ngaye dore ngaho nibereye tumuka ajya mu makakama nyine wa muturage we. Ntagiyeho kagira imana. Aha ngize amahirwe aragiye. Adera kurugutura nkubwire. Umbwira iki? Kurugutura nkubwire ngusubiriremo. Ibirenge byakuzanye muri ariya marembo byagutungukije urabibona. Nta muntu wigeze abikataho. Mbone munsi yabyo ugenda utumuka. Ntaho ngiye Fabian. Ikorera ibikapu byawe ntaho najyana nawe. Sishobora kugenda. Kenyera dusangire ingaruka z'ibyo twakoze di. Ariko se muko aho bera bwenge buke. Bwenge buke nyine. Turajyana ngo utungire mu rugo rw'abandi. Aho ngiye ni kwa marume si wanjye. Urabyumva neza? Ibyo ntabyo numva. Urumva ibyo birakureba yaba kwa nyokorume yaba mu muferege aho ugiye hose tugomba kuba turi kumwe di nta n'isoni. Data na mama sinzi bana bahinguka mbabwira ko ntwite banyica ntabwo uransiga. Okay ngaho tuza rwose mukunzi mwiza. None se Ade umubyeyi ni umubyeyi ntacyo yagutwara urumva? Wibatekerereza rero wowe subira iwanyu kandi wumva inama nkugiriye nk'umukunzi wawe. Kandi rega namaze no kuba umugabo wawe nese ntibyabaye. Ngiye guhiga amafaranga sibyo? Subira iwanyu mbone nzagaruke dukore ubukwe bwiza cyane bwizihiye ababyeyi kandi buzaba ari ubukwe bwa mbere kuri uyu musozi. Ubonye uwushuka di. Ntabwo ari ukugushuka ni ukukugira inama. Umva nkubwire. Ese ubwo urabona ndi igitambambuga washuka utyo koko Fabian? Oya ntabwo uri igitambambuga mukuru. Sigara inaha mu cyaro ku isuka nawe ujye mu mujyi kwisiga ifaranga ubwo se nirufata ugacyara uzaba ukigarutse kwikoza umukobwa w'umuhinzi noneho wanacupijwe n'impinja. Ariko sheri basi niba utanyizeye sigara hano usigarane na mama na Bujeni. Byibuze bizaba bisa nkaho nagushatse nkagusiga iwacu. Erega buriya bizana kurinda umunara w'ababyeyi bawe niba ari nacyo uri gutinya. Mbabara cyane Fabian. Nta muntu n'umwe nshaka kwikorereza uyu musaraba. Asikiwe urabona igihe nahereye ngo hendahenda Ade ndavuze ngo ntujye inyuma. Harewe nanjye ndavuze ngo ntunsiga hadi. Nta nisoni. Erega urabaturigika kugenda kwiruka ntacyo nguha. Ntacyo nguha Fabiola. Kandi narakubeshye ndi ntabwo nasigaye nteye sinshobora. Ese izo hene uzizirika munsi y'urugo aho zirisha biriya byatsi byameze mu rutoki aho kuzizirika ku rugo Tasiya? Reka naziziritse ahanyoroheye, nabonaga mu rutoki hambera kure. Ubundi se ko mbona ariwe urimo kuzitaho ubundi aderariye ngo arihe? Wabona akiryamiye dore ko amaze iminsi abyiharaje. Adera erega wikwigora umara umwuka wawe w'ubusa. Ararwaye se? Ubonye iyo bibi byo kiriya cyohe gusa ngo iki? Ariko se umbwire Tasiya ikibazo kiri he? Biratangaje ukuntu utajya umenya ibibera iwawe. Ibyawe ni uguhora mu kabari gusa, ugacyurwa n'igicuku ugwirirana uhitira mu buriri, ugacya wongera ugenda. Ese nk'ubwo wumva iherezo ryawe rizaba irihe bagaraga? Ngewe ndambiwe intonganya zawe za buri munsi Tasiya. Nanjye ndakuyamye rwose. Iyo nzinyoye bikureba hehe, bikubabazaho iki? Ko nywera yo nakoreye. Yego di nuko. Adera arihe? Icyo nkubaza. Adera umusibe ejo yarishingiye. Utiki Tasiya? Yarishingiye nyine, yamaze kumenya ko atwite, abafashe inzira asanga umusore wayimuteye, nuko bavino baragenda. Ariko kasakumiro mwa bantu mwe. Adera aratwite. Bavino berekeza hehe ngo mbasange iyo nyana y'imbwa nyibirindiro yo kapfa idakize? Ntasoni. Ntumbaze iyo berekeje. Ibyo ni ibyo nabwiwe na ya nshuti ye Christine. Cya cyomanzi barongeye barahura kandi. Nanjye ntangare. Cyangwa nicyo cyamuraruye kimujyana mu mujyi Tasiya. Ibyo simbizi. Kuko umukobwa wanjye Adera ntabwo yatwita cyo gusa ntamushyingiye. Oya ntibishoboka rwose. Christine ararengana wa muntu we. Ngo ararengana? Aha. Ubwo imbarutso ninde? Sobanurira. Ubwo imbarutso ni wowe rero. Niba atari Christine. Ngo uti kibagaraga? Arakwareba mbese. Urantangaje rwose. Ni wowe nyine, ni wowe nyirabayazana w'iyo ndaya yawe yatwaye. Umbabarire cyane mutware wanjye, udatuma nkubwira nabi ntabiteguye rwose. Njyewe Tasiya nanabiteye nte? Njyewe Tasiya nanabiteye. Si wowe wabiteye se? Iyo ajya hose ndamuherekeza. Si wowe wamureze nabi? Ndamubwira. Yewe babivuze ukuri koko ngo amatako y'umubyeyi acumura yicaye. Urinda wivugisha amaganya angana gutyo se? Iyo uba waramushyizeho igitsure kuva mu buto bwe, ibyo byose biba bimubayeho. Ni wowe wazize, nako ni wowe unkuye amata mu kanwa, ni wowe utumye ntabona inkwano sha. Ariko mana yanjye, wowe se ubwo mu buto bwe ntiwari uhari? Iyo ukimushyiraho nturi se wamubyaye? Nananirwa kujya gushaka ibyo murya se nkajya kwirwa n'abana. Njyewe ibyawe ni uguhora mu nzoga gusa, ugataha wigize intare mu rugo, uhinda abantu bose kugeza aho umwana akura gutinya. Ubiyuza ko utari igikange icyo Adera yari guhunga. Ko wenda yari gutinyuka akatuganiriza ikibazo yahuye nacyo tukamugira inama adatorotse iwabo. Ubwo rero byose ugiye kubingerekaho ngo numve ko we n'umukobwa wawe muri abere. None se ni wowe mwere? Kuko yakosheje rero ahise aba umukobwa wanjye njyenyine. Icyo cyo ntazi cyawe. Mwankora busamwe. Munkojeje isoni gusa nta kindi. Ntabwo mubuze byose. Ubu umusozi wose ugiye kunyota. Ariko mana, bambwira ngo ndutwa n'utarabyaye koko. Ubu mbese uhangayikishijwe n'uko ugiye guseba kuruta uko wahangayikishwa n'uko kugeza ubu utazi aho umwana wacu ari bagaraga. Aho ari hose ibyo biramureba Tasiya, ni mukuru. Nabishaka azagaruka se cyangwa azagenda agwiyongeye aguye ku gasi. Ni ukuvuze ngo azagwe yabagaraga. Arakagwa jya. Ego baba rero, ariko nk'ubwo ninde ukomanga gutyo koko? Yewe nakavuna umuheto yavutse mu nzara asanze tubimaze. Mukingure turebe uwo ari wenyine. Reka ariko urambabarire Rutembe, nibagiye kunyimenera agahanga, naho genda ukingure niwe munyembaraga mfite muri uru rugo. Ariko ubwoba bwawe nawe ni umunsi. Yampaye nka data. Niko Jean kuri ayo ugenda bite byawe? Narinje. Oya tambuka ubanze wicare unasuhuze Marisiyana. Muraho mubyeyi. Ngo muraho kandi duherukana Fabiya. Nkiriwe yari kubihagije. Ngaho icara aho ngaho. Yewe sinarinzi ko ari we waduturaho urugize isaha. Ni ukuri mumbabarire kuba mbagezeho bwije. Byatewe nuko naje n'amaguru. Nuko bakamira ku mugisha. Yewe ubonye iyo nza kuba nkutuyemo koko nkuko naje no mbyiteze ntatuye mu nkengero zawe. Ariko rero ibibi birarutana. Warabibonye ko izo nkengero z'umujyi ugaya ziruta kure cya cyaro waje uturukamo. Yewe narabibonye. Rero narinje guhembesha. Ngo kugira ute? Guhembesha umushahara mwanyemereye mbere y'uko nzina. Narategereje amaso ahera mu kirere. Amezi abaye 3 koko. Sinzi niba muzayama cyangwa bikaba byarukunyizeza ibitangaza. Ariko sha kuri umutesi wa muhungu uje guhembesha nikuze sha. Karame. Inzu bamurayishyura. Ibyo kurya n'ibiryamirwa se waje usangamo hari ibyo wishyuye. Ako uzi kutagira isoni sha. None se koko ubundi wamwijeje umushahara Rutembe? Ni mama ya Mungu rwose yawunyijeje mbere y'uko mvi iwacu. Ndetse anongeraho ko ntazishyura inzu, azajya nangenera ibyo byo kurya ncyuriye ubundi nanjye nkabacungira ariya mazu hirya yari. Ngo ni 40,000 ingahe? Ariko mwarasaze si gusa. Waruje kubibwama ariko. Umva muhu, haguruka utahe. Urumva haguruka utahe none. Ngo ntahe. Taha nyine. Gute se kandi ntarasubizwa ku kibazo cyanjye. Muyomba iki ariko? Niba kubwiye ngo haguruka utahe. Ariko Rutembe, ubundi wowe umfata ute? Ndi umugore wawe, ndi nk'inkingi muri iyi nzu, ndi iki cyawe ku buryo wifata ukajya gutanga amasezerano tutabanje kubujyaho inama. Nta soni koko? Uratinyuka umwemerera inzu y'ubuntu. Ibyo ni nko gusahura urugo rwose. Ni nko gusahura urugo genda bivuze. Fabiya. Ndabumva. Nta nzu y'ubuntu wabamo. Ibyo byibagirwa. Yego wenda ibikoresho yakuguriye ntiyabikwambura byararangiye. Ariko guhera ubu ugomba kujya wishyura inzu ubamo kuko kuyubaka byaratuvuna. Ndetse ukanihahira ibyo kurya ukava mu miteto aho ngaho. Si byo se n'ubundi. Ese Fabiya. Ndabumva muyo. Ibyo byose uvuga ko nari nabikwemereye nk'umwishywa wanjye, ukaza kumfasha mu mitungo yanjye kandi ukaza uri wenyine. Ibyo kuza ushoreranye n'umugore utwite twigeze tubivuga. Utwite se nari nakwishingiye uri umwe, sinakwishingiye n'umugore wawe n'umwana. Yazanye n'umuryango. Dore ejo bundi muraba mubyaye. Ubwo se ibyo urumva bishoboka sha? None se kuko nari nagize ibyago nkamutera inda urumva nari kumusiga wenyine kuko muyo. Umva Fabiya, haguruka utahireke guteta ushaje. Hato butanakwirira ukiri hano kandi ntawe dufite wo kukuraza. Haguruka gira vuba. Haguruka bakubwira ntubyumva cyangwa. Haguruka se nyine. Muyo. Taha. Nimwe mu nkozi biko. Bibi ariko. Marume umwe rukumbi. Musaza wa mama wenyine tugira. Urakoze gusa nta kindi. Reka ngende. Genda nyine taha ariko. Mujye mukura mu myaka mukure no mu bwenge. Imiteto gusa. Icecekere Kibondo, ihorere mama. Ese ubu uragira ngo nkugire ne koko mwana wanjye? Ko ibyo mfite ari byo ndi kuguha, niba ntacyo ukuramo uragira ngo nkore iki koko? Ngayihorere mama. Mwaramutse yemwe. Ade. Yewe. Komeza hano mu cyumba niho ndi Anamari. Ego mana yanjye. Uriryamiye inzira ngaya Ade. Yewe, ndakinga se nkingiramo iki wa mubyeyi we? Iyi nzu ko nta kintu kizima kibereyemo ngo ndatinya ko bakiba. Ya baba tata we, uyu mwana se ko yahogoye nyabo? Ubwo nyine yarizwa n'inzara nta kindi kimuriza rwose. Yewe Anamari, nubwo ndi kumwosa ariko ntacyo akuramo pe. Amabere yanjye ni imishumi gusa, nta n'igitonyanga cy'amashereka kibereyemo. Napfuye kuri mucomeka ngo ndebe ko yanyungutimoka agaceceka ariko yambereye ibamba. Baba we, ubu si iherezo rirabiriha de. Mbaze nkubaze wa mubyeyi we. None se ko yaba ngiye, yaba ari na se tudaheruka kurya, ubwo nyine azategereza mbona ibyo ndya. Amashereka aze nabone ko none se ko nanjye atari ngiye nabigenza gute? Nyagasani we, ubu se kuki utigeze uza kumbwira koko Ade? Ubu kuko nari kubura uko nkugoboka nk'umuturanyi. Ibyo bintu ntabwo ari byiza rwose ade. Urumva? Ni ukwigira nyamwigendaho gusa. Erega na Mariya. Ntabwo ari ukuba nyamwigendaho gusa. Ahubwo ubanza ari ubwisanzure buke no kwitinya. Ese ubundi wowe n'umugabo wawe nta kazi mugira? Nyine tukigera ino. Umugabo wanjye Fabiyana hari ibyo yakoraga yaranijejwe byinshi ariko baje kumwihinduka. Ubu rero abyuka ajya gutera ibiraka rimwe akabibona ubundi agacyura umunyu nuko tubayeho nyine. Yo nimworohewe shenge. Ubundi se wanshakiraga amahoro? Urumva narinje kugusaba umunyu natetse ni ku gihe cyo kuwushyiramo aba aribwo mbona ko washize. Niko kuvuga ntereka nze ngusabe nk'igice cy'urushyi ndabanga urundi kigoroba. Yo se akira mfashe umwana nkukurebere n'ubundi ko njye ntacyo nawukoresha. Uye wikwiheba de kandi humura nimpisha ndakuzanira mu gasorori. Ye baba we uraba ukoze rwose n'amari. Ni ukuri uyu munsi nibaza ikiyiko cy'ibiryo mu kanwa. Uruko nshimye Imana nawe nzajya ngushima pe. Uguze inzara y'umuntu wabyaye. Nayoberwa ntese shenge kandi ndi umubyeyi. Noneho wowe ukiri ku kiriri. Humura nzajya nkuzanira sibyo? Kandi ikindi umugabo wanjye Narisisi nataha ndamuganiriza ndebe ko nta kirenzeho twabafasha nk'abaturanyi. Murakoze cyane rwose. Uravugisha ukuri n'amari. Yo banza ari Yezu ukohereje si gusa wa mubyeyi we. Mama niko mama ndakumva ye. Uriyembe hano mu gikoni buje. Niko mu gikoni ya masaha nzi ko mva mwishyira sanga bihiye naho kumbe mama. Umwana wanjye se shahu uyobewe ko mba niriwe ahangaha njyenyine imirimo yose ari ngireba. Data we icara nyine ndangize koza aya masahane ubundi ndonga ibijumba nshyire ku ziko nkugaburire. Nguronge ibiki mama? Ibijumba. Uyu munsi ntabyo ibijumba rwose. Turarya iki? Ahubwo mpereza icyo cyuma. Ubundi mbe nkatiza inyama nawe nurangiza koza ibyombo rwose. Yanjye ndaba ndaje kuzitunganya. Ngwiki? Mpereza yewe. Urambeshya gusa. Oya, nkubeshya rigize mama. Inyama. Umva ndakubwiye ngo ifunguro ry'uyu munsi ni agashingwa ry'inyo. Ntabyo ibijumba. Urwizigo ndakubeshya. None do. Singizi se? Utagira ngo ndakubeshya. Izo koko. None se. Naringa kumbuye kubi. Niyo mpamvu mbese utashye kare. Cyane mama. Uyu munsi ndakubwiye ngo mwishyirahamwe ntabwo habayeho kujya mu mirima y'icyayi. Ahubwo twakoze inama habaho no kugabana. Ubwo rero nabonye kuri iyi nshuro tugabanya amafaranga menshi kurusha mbere. Ndavuga nti reka ngura akanyama njye na mama twimeze neza. Umwana wanjye Fabiyani se disi. Ubwo se kandi Fabiyani uramushaka ikigo yafatishije ubuzima bw'umugi. Mwihorere yewe. Umuntu utaributse no kuduhamagara ngo byibura tubwire ko yageze amahoro ze. Urumva ibyo ngibyo byaguhangayikisha mama. Ntabwo nabura kumukomaho agatima mwana wanjye. Nawe nubyara uzabimenya. Hanyuma rero uje. Ni byiza ko wahashye ariko kandi aya mafaranga ntugomba kuyapfusha ubusa. Urumva? Kandi shaka agasambu cyangwa akarimu yaguramo. Sibyo? Kuko burya kugura ubutaka ni nko kubitsa muri banki. Wari ubizi ubwo? Ni ukwizigamira. Nako tambuka tube tuvuye mu gikoni tubanze tuyapangire turaba duteka. N'ubundi nturi busubire muri koperative. Reka tuyapangire byo. Kuko buriya rega iyo utinze ngo birapfa. Niko rwose abivuga. Naho ubundi rero mama ibyo uvuze nanjye nabitekereje. Numvaga naguramo amatungo yongera kuri iriya ngurube. Ariko nyuma nibuka ko ngiye na Fabiyani twari dufite gahunda yo gusana iyi nzu yacu. Tukongeraho ikindi cyumba cyitaruye twajya turazamo amatungo tutararanye nayo mu nzu. Ese nyine buje Fabiyani we ubwo umugabane we ntibawuguhaye? Reka. Fabiyani ntakibarirwa muri koperative yacu mama. Reka. Ndakubeshye se. Rwose bakimara kumenya ko yagiye mu mujyi bahise bamukura ku rutonde rw'abayigize. Ubwo se niba ari ibyo ibyo gusaneza uzabishobora wenyine mwana we? Umva nuko telefone ye itariho, ariko ntacyo buriya ndaza guhamagara marume musabe tuvugane, mubwire nyoherereze amafaranga yo kunganira ayo mfite. Buriya wa mugari Fabiyani ubwo amaze igihe akorera mu mujyi byanze bikunze ubudabizi ibifaranga yararundarutse n'ibyinshi. Wa mugani cyangwa umuhamagare nonaho. Erega maye amafaranga ntabikika. Reka wa mugani mpite muhamagara. Vuza cyane kwa kundi nanjye nzi kumva ibyo muvugana buje. Urabyumva rwose irimo iracamo. Nanjye numva rwose yaba yanyitabaga rwose. Yaba data we ko atitaba se? Niko ari mu kazi ko mu mujyi se mama? Ndabizi se. Yaba data we kanongere mpamagare rwose. Niko uze marume ko telefone iracamo ariko ntayifata. Kanumve iracamo yaciye aritabye mama. Alo. Alo. Muraho neza namwe muyo? Nyoko baye iki kumamagaye iki gihe? Yewe mama ameze neza nta kibazo afite da. Nguhamagaye dushaka kukubaza amakuru ya Fabiyani kuko we telefone ye ntikibaho rwose. Wenda nibiba na ngombwa umuduhe tumuvugishe. Koko Fabiyani saracyakoze amaguru ku butakara. Umwana wanjye wamuhaye ibiki bituma agubwa neza kugeza ubwo yibagirwa no kuduhamagara ngo atubwire ko yageze iyo ajya amahoro? Nibyo yamuhaye koko Rutembe? Burya se ntarabahamagara kuva yagera ino? Ntabwo yigeze aduhamagara. Rwose numvaga amakuru ye muyazi mwarananyishyizemo wenda nako. Fabiyani ameze neza nta kibazo. Ameze neza? Yego yaraje yisanga se mu muryango we. Nuko rwose. Yaguwe neza rwose. Ni muhumura ari amahoro. Yewe cyane. Kugira ngo se habaye hari ikitagenda neza nimwahita mubimenya. Yego watubwiye. Abayoberekana rwose. None se muyo niba Fabiyani yarahinduye nimero mwaduhaye yasigaye akoresha kuyambira itagicamo, cyangwa mukamuduha niba muri kumwe? Ashwe ntabwo turi kumwe. Ariko ni naho nyine ndaziboherereza kuko ziri muri telefone nasize mu rugo. Cyangwa nawe mubwire nyine abihamagarire. Ariko se mama uzahisa ko paragenda. Ubanza Fabiyani wanjye mujyi waramuguye neza kuko nkuko yabyifuzaga. Wamenye. Uyu bifaranga yararutse. Ariko ubwo wabujije uwo mwana akarekeraho kurira ku kade. Mbabara ntunteshe umutwe Fabiya. Wowe se wamuhujije nturi se? Yego Fabiyani warushye. Ese uwo muntu aburamukanye n'uw'iki koko? Oya njye sinkunda umuntu nzanaho imiteto kandi nawe urabizi. Urinda umbwira kumuhoza se ndamuhoresha iki? Wowe se byibura ufite amashireka ngo umeho mwihere ko njye ntayo nyigira. Ese ubundi ubu narashatse cyangwa nariwe nini? Ndagusabye ntunuka de. Ntunuke tutabipfa rwose. Uko bizi njyewe naragushatse ko wanyiziritseho. We nakwiziritseho nyine birakunda ufunga umwuka uranshaka. Siniyumvisha rero ukuntu twishwa n'inzara witwa ngo uri umugabo muri uru rugo. Sawa yewe. Umva wiseka Fabiya wiseka. Kuko uyu mwana wanjye ari arya. Arizwa n'inzara birambabaza cyane. Wumve ko ari n'igihe mbura uko mbigenza. Ngafata amazi nkamuha akamukorwa yose akigarukira kuko mu gifu ye nta kintu kiba kirimo. Tekereza uruhinja rungana rutya rugaburirwa amazi buzi. Ariko se reka nkubaze wa mugore we. Naguteze amatwi ndakwihorera kugira ngo ngewe nta munwa ngira wo kuvuga. Uragira ngo ngewe ibyo bintu mbigenze? Nshaka uko ubigenza nyine. Wari wambona mpange ngateka nkarya njyenyine? Uko ubwirirwa cyangwa uburara siko mbwirirwa nkanaburara. Nyine kubera iki muvana iyo mitete aho ngaho? Kuki utajya gushakisha nk'abandi bagabo se? Wanzanye muri uyu mujyi mbwira ko wabonye akazi keza ngo nyokorome yakwemereye. Adera ndakwiyamye, uranyumva neza? Ntihongere kuvuga ko nakuzanye muri uyu mujyi. Nagusabye gusigara mu cyaro ngo mbanze nshakishe ubuzima, nzaze dukora ubukwe umbere ibambo yihambiraho. Ubwo rero ugomba kwirengereza ingaruka z'ubuzima tubayemo. Ariko ubundi ubwo uzi ko ari watumye marume ahagarika ibyo yari yanyijeje byose. Ngo iki? Yari yaranyishingiye njyenyine, yari yarishingiye umuryango wose. None uravuga ubusa nta n'isoni. None ngo tuzaba dutya kugeza ryari? Uzihangane cyangwa ubireke. Cyangwa rero dusubire iwacu, ubwire iwanyu ko ubuzima bwanze wigarukiye. Reka njye sinahenguka iwacu n'ukuntu mukuru wanjye Eugene yambujije nkavuna ibiti mu matwi, urumva? Ushaka we gusa nyine umuturanyi Narcisse yandangiye akazi k'ubuyede ku ishansiye akoraho. Amaze ngerageze ndebe ko byibura umuntu yajya abona icyo kurya. Ibyo bindi byo reka ibintu by'imiteto n'ubwana. Ubuyede nyine. Ubuyede. Ubonye iyo biba ari n'ubufundi byibura. Amafaranga y'ubuyede se azatumarira iki koko? Uvugishije ukuri Fabiya azatumarira iki? Ariko ntugatete. Igifundi se nigeze ngikora he? Niwe wigeze ubona mba umufundi? Uko ubizi navuye iwacu ntari umuhinzi. Ade, aho bigeze ndaguhaze. Rimwe kabiri gatatu ndaguhaze. Ndakugeza aha. Nukuvuze Fabiya. Niba bishaka ubyuka usubire iwanyu magahenge. Ntabwo njyewe nateshwa umutwe n'ubukene n'ubushomeri na marume wandiye ndora. Ngo hiyongereho n'idohira ryawe rya buri munsi nkaho uri radiyo. Sawa Fabiya, sawa. Sawa rwose. Mbiswa nigire no kwishansiye muri. Genda rwose. Kandi ukore uko ushoboye. Amarebe w'umwana agabanyuke muri iyi nzu. Sawa genda. Niba kandi ndi gukora uko nshoboye ngo turye, nawe ugomba gukora uko ushoboye amahoro agahinda muri uru rugo. Ugomba kumenya ko kubaka ari ubufatanye. Ese wambabariye ukitaba ko Christina we? Wambabariye ukitaba ko Christina? Wakitabye kuko wa mukobwa we? Subu wakitabye kuko Christine? Kanongere muhamagare mana we. Wambabariye ukitaba. Itaba we, itaba sha Christine. Alo Christine, alo. Oui. Ariko Christine, izi saha koko uracyaryamye? Ego sha. Ejo naracuruje ngeze mu gitondo naryamye muri rukerera. Ngo kwa. Ahubwo umfashije wambwira icyo unshakira nkongera ngafatanyije. Wa mugani utanasinzira ntakubwiye kandi natiye telefone. Kongera kuyibona byamvuna kandi ngushaka cyane. Sha Christine, wanshakiye akazi wowe ukabyara, mbabarira rwose unshakira akazi. Oya wiseka sha. Ubwo ndagushakira akariko kose rwose nta kibazo, yaba ko gukora mu rugo, yaba ko gucuruza, niyo wanyigisha duke kuri ubwo bucuruzi ukora, ibindi nakwirwanaho nk'umuntu wize yisumbuye. Mfasha rwose Christine, imibare ndayizi, gucuruza ntibyananira pe. Mbabarira umfashe rwose Christine, kuko ubuzima njye n'umugabo wanjye tubayemo bungeza aha pe. N'umugabo wawe ntabwo agikora? Ahaha, bisa nabyo pe. Ubu se akazi k'ubuyede kavamo iki kubizi? Amahame ntumbwira ko wumva isuku kasanze umweko nako nyine nanyaga umweko nakigitewe n'itaka. Oya wiseka sha, mbwira niba akazi wakambonera dupanga uko twahura vuba nsubize fone y'abandi rwose mbabarira. Natiye umuturanyi, izacu twazigurishije rugikubita. Murakomerewe ndakanyagwa cyane. Icyakubwira ukuntu inzara ivuze ubuhuha hano. Ahaha, noneho inzara y'umubyeyi ndakurahiye nanjye kuvuga ngo nawe urabizi. Akana kanjye gakenera konka nkabura amashereka kakarira, byageraho kagasinzirizwa n'amarira, nanjye nkabona agahenge. Ubwo nyine iyo nabyukiye iburyo Imana ikantunga inkoni, umuturanyi nyiri iyi fone arahisha akanzanira ibiryo. Urababaje shenge cyane. Numva rero mubwira Adele. Ndakumva sha. Haguruka iruhande rw'umugabo wawe uze mwereke icyo umfasha. Wowe umva, uravugisha kuri Kristi, akazi kanyemereye. Njyewe ndakakwemereye rwose. Erega shahu ntabwo twabanye n'abade. Yego sha. Uri inshuti yanjye kuva twese tukiba mu cyaro turi zubizwe cyane. Ntabwo nagera ku byo nifuza ngo ngureke uba ukomeze ukubitwe n'ubuzima kandi nakugoboka bigashoboka. Si wumva bana wawe. Nakwima akazi rero. Umva Yesu we, kereka nkubonye nkaguhobera. Umva Kristi, urakoze, uri imfura pe. Mana we, Imana iguha umugisha kandi ujye uhaha uronke ubucuruzi bwawe bwaguka uko ubyifuza. Umva Mana we, uretse kurondogora wahora n'iki, ndumva bindenze ni ukuri. Umva simbizi, ni impamo wakize ukureshya Kristi, kuba waragiye mu mujyi gushaka imibereho none nawe ukaba ugeze ku rwego rwo gutanga akazi. Ye umva, Imana iguha umugisha ni ukuri. Biraharanirwa sheri, nanjye byamfashije kugira ngo ngere kuri urwo rwego. Ndakumva cyane, birumvikana disi. Niba ari byo rero reka nsubize telefone y'abandi, ubundi nzi kubwira Fabiyane ko nabonye akazi maze. Uramenye mukobwa, uretse kubimwizeza kuko ushobora kuhagera tukananirwa kumvikana ku mushahara bikaba ngombwa kugawa. Urumva rero ko waba wamwishe mu mutwe. Ako se wa mugani da, uretse ko nkurikije ukuntu nkeneye akazi ni ukuri ayo bamemba yose nayemera pe. Erega akazi kabi kaguhesha keza kandi ubusa buruta buri. Ikindi nanone ugomba kwitwaza umwana ntari ngo ngwiki, ugomba kumusigira se ku buryo byanze bagaruka ukabasanga. Oya shayi baba data we, nisigira uruhinja koko cyane rwose. Apo n'ubundi se ko atari konka, ahubwo se Kristi ko nta tike ngeze aho ngaho mu mujyi nabona, ndabigenza gute? Gusa uwo muntu ukomanga reka njye kumwirebera, ndabona bwanakeye nubwo uhita nkomereza mu kazi. Iyo ukomanga ndaje. Waramutse sha Fabia? Mayi nka data muyo, mwaramutse neza ko munzindukiye cyane. Ahubwo se sha ibyawe ni ukuryama gusa, ntuba wabonye ko bwanakeye? Ewe ntiburacya neza da. Ni amahoro se muyo, ni karibu mu nzu. Oya ntabwo nicara, reka ndase ku ntego. Icya mbere karame ni uko iwanyu bagutashye, ejo bundi navuyeyo. Ye baba we, ubuse kuki utambwiye ko ugiye kugenda ngo nkwitumire koko muyo? Reka njye ntabwo ndi icyambu kiguhoza na nyoko na mwene nyoko. Wa mugani nari nkwibagiwe da. Gusa nyine narahakubereye ihumura. Bambajije amakuru yawe mbabwira ko nyine umujyi wakuguye neza nta kibazo ufite na kimwe. Hari ikindi se? Ewe nuko warakoze kubabeshya. Ubundi se sha karame, nibyo koko kuva wagera inahangaha urabahamagara ngo babwire amakuru yawe, cyangwa barambeshyaga bagira ngo banyumve? Nari kubahamagaza iki se ko nkigera ino ukampemukira ukanga gushyira mu bikorwa ibyo twemeranyije, telefone ariyo nahereyeho ngurisha. Ibyo nabyo ni amahirwe kuri njye sha, iyo waba warabibabwiye nyakuri iyo sinari kumukira. Warakoze rwose. Ubazi ko wakize ifaranga rijojoba, ndetse nanababwiye ko rwose nakuguriye n'indi telefone ufite nomero nshya, kandi ku isaha n'isaha nyine uzabasura. Urumva hari uko ntagize se ngo mpakuberesha? Yewe. Hanyuma rero icya kabiri mu byari binzanye, ndabumva uko ndeba uko nguko narinje kugusohora mu nzu yanjye. Ngo iki muyo? Zinga utwawe umuhereza imfunguzo Fabia, kuko ndambiwe guhora ngucumbikiye kandi inzu ubamo yakabaye inyinjiriza hiyongera ku yandi. Mana yanjye muyomba rwose, ubu uransohora mu nzu ngo ngiye kubizi ko ari wowe naje nsanga muri uyu mujyi kandi ari wowe wenyine mpazi. Ngo iki? Reka nanjye simpinga wa muhungu we, ntunzwe n'amazu yanjye. None se? Ubushize sinagusabye gutangira kunyishyura ubukode? Yego. Hanyuma se ubu kuba utarabikora urumva atari agasuzuguro? Ariko shanga ibaze gusuzugurwa n'imbwa ucumbikisha. Ntabwo ari agasuzuguro rwose muyo, ahubwo rwose nta mikoro make nagize muyo. Ubu no kubona icyo kurya muri iyi minsi ni intambara. Murabizi ko ari mwe mwari muntunze, ariko ntimukibikora. Nubwo mbishyuriza amazu rero, ntabwo mwarabibonye ko amafaranga mpita nyaboherereza uko yakabaye ntashobora gukura muri 1000 cyo guhaha, kuko murahere munshinja agasuzuguro muyo. Ibyo ntago bindeba Fabiya. Niba waraje mu mujyi ugomba no kwitegura guhangana n'ibibazo byose uzahuriramo nabyo. Ubundi wemeraga kuza mu mujyi nta mpamvu uzanyute. Uzi ko niyo yaba nyoko wakubyaye atabona icyo agutungisha uko ungana uko. Nkanswe ngewe nyokorumesha. Akuruma kurura koko ndabibonye. Cyokora sinaguta hanze nk'uko ubikeka, kuko iyo migani yawe sinazahekera. Fata ibintu byawe byose ubirunde muri kariya kazu kariya ko hepfo, aho bari wowe wimukira wowe n'umugore wawe n'umwana. Akahe kariya kahoze ari agakoni k'abaturanyi se? Urakagaye se? Ihuta ahubwo gira vuba, kariya niko konyine kari mu mazu yanjye nta kwishyuza. Ariko koko ibi bintu nkoreye bitewe n'iki muyo? Ariko si biye nguhaye icumbi. Ko ntako nagira ngo nkubere inyangamugayo mu byo wanshinze, nkishyuriza amazu neza, nkagucungira umutungo wanshinze neza, kuko muyo ni ibi ngibi umembye. Harya ngo nuko nta mutima w'ubuhemu ngira. Niyo mpamvu nanjye nguhembye kwimukira muri kariya kazu. Ugira ngo uze kukavugurura nkagashyiramo umuntu w'umusiribateri, aho ukajya gushaka ahandi wangara byananira njyewe. Umwana wanjye aranarize. Ngaho nyarutse ashaka. Tangira utuntu twangushye twawe, nanjye ngiye gushaka umukiriya ugusimbura muri iyi nzu. Umwana wa ihorere kuko nkawe ubaye iki? Ade! Adera we! Ade! Gahore! Ade se! Ade! Adera se kandi wagiye? Cyangwa agiye mu bwiherero? Ade! Umwana yakangutse. Ko mbona nawe ntawe urimo se? Ahubwo se igitenge cye cyaraye cyane cyakiriye baho. Akibye cyangwa? Ade! Mugore wa! Ako nkugurizwa n'icya de waretse kumena umutwe. Ngo ndarizwa n'iki koko Christine? Umva naranakwiyamye kigera aha ngo ntago nitwa Christine. Urumva neza? Ino bose banzi kuri Kiki. Sinzi impamvu utabifata mu mutwe rero. Ubwo uragira ngo uzandaburize gusa. None se ko nabonaga mbikwita mu cyaro ukitaba? Nyine mu cyaro ni mu cyaro, naritabaga kuko ari ryo bazi. Ikindi kandi sinabaga nshaka kwiteza abanyacyaro baherwa banzengereza ngo naritukoje ngo mpindura uruhu, none ubwo ngo nahinduye n'izina. Ubu rero aho ugereye umenye ko hahindutse byinshi uhereye kuri nge wari uzi. Waranahindutse byo. Umuntu ni mugari koko Christine, nako Kiki. Ubonye ngo umbeshye ngo nze ngufashe gukora ubucuruzi kumbi n'ukwigurisha. None ibyo byose ubucuruzi? Ade, ntumbwira ko ibyaro ibyo biri kukuriza igihe wahereye. None urumva byoroshye koko? Aho bitandiza ni hehe koko koko? Utangiye gutetasha utarakora bya nyabyo shenge ngahiririre. Ngo ngwiki? Ese ubundi utigije nkana wumvaga ubundi bucuruzi butari ubw'umubiri wanjye nashobora ari ubuhe ko Kade? Kagorye gusa. Wowe uko ubizi ko twiganye muri primaire nigeze nyirangiza? Aho nagarukiye se ho ahubwo wibagiwe ko nahoraga nsibagurika. Koko urumva iyo mibare yo gucuruza ibindi biri ku rwego wankiragaho nari kuba nabikuye koko. Murasetsa. Wa mugari nabaye ikigoryi koko. Uri ikigoryi nyine. Kuki koko ibyo ntabyibutse? Ariko nako ndirenganya. Nzi abacuruzi benshi iwacu b'abakire kandi batize. Nzi neza ko nawe ucuruza ibindi byari kugushobokera. Nta mwanya wo kubitekerezaho rero nari kubona. Byongeye kandi kuba indangamirwa nibyo binyorohera kurusha uko nari kujya mbyuka niruka ngo ngiye kurangura. Ubwo rero iyakira ushikame dukore. Yewe nanjye ngo wabaye umukire. Nakureba waje iwacu nkabona urasa n'ifaranga, nkumva nifuje kurekura isuka nkamera nkawe. Kumbi ariko ndasa neza. Nakubeshya iyo menya ko ukora uburayi sinari kwirwa nza kukureba. Icyangombwa ni uko buntunze. Gutunga byahe kuri ku bwa burembe ahantu heza suba utaha mu muheno no mu kazu k'amafuti. Nyagasani we uwasubiza ibintu inyuma. Niba warambiwe uhaguruka utahe. Birarutwa rwose. Ubundi ubwo amezi abiri umaze ukora uyu mwuga ubu nibwo wibutse kuwunena. Ubwo wumvisha aho ugejeje si Kigali we. Uwo muheno unenga se bikubuza kuwuryamamo ugasinzira, reka nta n'isoni. Ubu nshatse nawe kwirukanamo nkareba ko wawigondera nibura umeze nkawe byibura ukamara nk'ibyumweru bibiri nawe ubamo kwameze gusa. Ikindi kandi ugomba kumenya urumva ni uko tugomba gukaraba tukisiga tukambara neza tugasa neza. Naho ibyo gutaha mu miturirwa ntibikenewe rwose, ntabyo nifuje nta n'ibyo nkeneye. Naho nzasubira Kristi. Iryo zina nari kwiyamya wa mukobwa. Niba kunyitaka iki byakunaniye wikwirirwa umpamagara. Sori keke. Ntabwo ndi keke ndi kiki. Sori kiki aha. Ubundi se ko wivugisha ngo ntuzasubira gucuruza urumva tuzabaho dutera. Ahubwo utanyibagiza mpereza warayikoreye. Ese ubundi ubwo ntushaka kuzanyiba de? Ntushaka kuzanyiba? Niba usigaye utaha ukinumira ko yampereza nk'ibisanzwe nkabona nta kintu ukubwiye. Ariko nayo wabonye se? Nayo wabonyera? Nayaboneye hehe? Hari ayo wampaye? Kuri telefone yawe. Nyine wa mukiriya warayonjyanyeho yansabye ko yanyishyurira kuri telefone, nuko muha nimero yawe aba ariho yishyurira, kuko urabizi ngewe nta fone ngira wanze no kuyingurira. Oya ibyo ngukora birahagije nta mpamvu yo kukugurira telefone, gusa yo nayabonye. Ni nawe wishyuye mu ntoki rero. Nayo gusa rero nta yandi nakoreye rwose. Umva uravuga ibindi muko uvuga ibindi. Niba ushaka kwiharaza ubujura ndagukuramo iyo kotsi. Ntunkangishe ngo nuko uri uw'iwacu. Niba ushaka amahoro mpereza andi mafaranga bakwishyuye de. Ni mama y'Imana nayo kiki ntayo rwose. Umva reka nkubwire ngewe de. Umva reka nkubwire. Uri kumbabaza mu ijosi ariko waretse urayaba cyangwa ntabwo uyaba. Ni mama y'Imana ntabwo nkubeshye. Reka nkubwire uko byagenze. Vuga vuba vuba. Mana yanjye uziko warunyishe wa mukobwa we. None se ubundi kare kose wayariye mbimenye. Niba hishyuye umwe ay'abandi batatu basigaye bakwishyuye washyize he? Njyewe nakujyanye mu itsinda ry'abanyamahanga. Ntibishoboka ko ijoro ryose umwe ari we wenyine wagize uko yigenza. Niyo wabintera mu rushinge se nabyemera de. Nyine nyinjira muri iriya nzu umwe niwe wansamiye hejuru ari we wonyine wanyishyuriye kuri telefone. Uwa kabiri rero uwa kabiri niwe nkeneye. Nakubeshye twabonanye pe. Amafaranga ari he? Ariko yasohotse nk'ugiye mu bwiherero birangira atagarutse. Ubu se urumva nari gushwana n'abantu ntazi koko. Abandi babiri bo nagize Imana nsanga basinze cyane banasinziriye. Wagize Imana. Nagize Imana nyine. Ariko uratekereza abagabo bane bose koko? Abagabo bane bose barawunyoherejeho koko kiki? Ni Imana yonyine yandenge. Ni nacyo kiri kundiza buri kanya. Kristo uri umugome. Uri umugome wongere ngo uri umugome. Sinari nzi ko rero wankora ibi bintu. Ibyo nibyo bicuruza we. Kwigurisha ku itsinda biruta kujya ku muntu umwe. Urumva? Umuntu umwe akantu urumva hari ikintu twazabona. Kuko we nta nimungirira koko ziti igituza kiba kibyimbye mama shereka. Wowe ziki? Basi waretse akaba ari wowe uzajya ujyayo. Njye nkaba ndetse amashereka akazabanza Baniyo mitata aho we. Baniyo mitata hade. Ibyo ntabwo bikora hano. Basi imitike kuyo narayo nkohereje nako bakohereje nisubirira imuhira. Nukuri iyo mbonye amashereka yikama mpita nkoma agatima ku mwana wanjye nasize. Umva rero Adela twumvikane. Uranyumva neza? Ndakumva. Ujya kuzana ari mbizi neza ko nta tikigusubizayo nzaguha. Ngo kandi mbizi neza ko utanamenye inzira igusubiza iyo uvuye. Utanagerayo n'amaguru ye. Ikindi kandi nari ntangiye guhomba ko njya benshi bari barampaze. Ubwo rero shikama dukore kuko igihe cyo kwishyura inzu nikigerayo amashereka uratasiyo tuzatanga. Uranyumva neza? Wayanywa, wayakamera hasi. Ibyo nta kintu na kimwe bimbwiye. Umugani wawe koko mbabajwe nuko ntazi inzira yanzanye. Ntayo uzi nyine. Nemeye ngasura n'amaguru intamenya we. Ntamenya we. Umva hama hamwe mubyaza umusaruro, kuko nzi neza ko umunsi wanayimenye ntazamenya aho wanyuze ugenda. Nyine ukangenza nk'uko wagenje umugabo wawe, we yigeze amenya aho wanyuze uza mu buraya. Aha. No rero ihanganaga amazi ugagotomere Fabiya, garagufashe cyane rwose. Aga mazi ni umuti ndabyizeye, sibyo? Ewe erekeraho Narisi. Kahuta. Urakoze ariko wikwigora. Icyo ndwaye ntabwo cyavurwa n'amazi pe. None se urataka guca kugeza ryari koko mwana wa mama? Ewe simbizi. Ntaharugira pe. Babajwe n'uyu mwana gusa. Si ubundi ko yatangiye kujya wamuzanye tukamugufasha tukamwirerera nje na Ana Mariya. Reka Narisi. Ewe mwari mukoze ku bw'uwo mutima, ariko sinamubaha pe. Ntabwo uyu mwana nyina yamwijishura ngo nanjye ndekure. Azagoma iruhande rwanjye kugeza amushyingiye. Inzara ntizigera imunyicana rwose. Kaho nyumvira. Nyamara ushatse wareka gufunga umutwe Fabiyani. Ibi ntari byo byakwirukanishije mu kiyete. Bangaga kukomeza gutunda ibintu by'imicanga n'amasimu ruguponda uhetse umwana w'uruhinja. Nibyo gusa ahubwo kuko naho nahise njya gusaba akazi bakanyimye. Ibiraka byo gufura najyaga nkora nabyo bakabinyima ngo ntibahakaze umuntu uhetse uruhinja. None uzi ko bahitaga bampa ibyo kurya ngakomeza. Kandi se sha ibyo kurya bimara kangahe? None z'ubundi ni ko Fabiya utambesha uvugishije ukuri urwaye iki? Bazize wabashije kuja kwa muganga. Icyo ngwaye se dore kuri ruseke. Kandi iki gisoboro cyarizanye. Yesu we. Niko uru rusebe rw'umufunzo rwaje ku kaguru kawe gute Fabiya? Zijya gutya zikajyaho. Yesu we. Hisha nabonye. Erega cyarizanye. Sinzi niba hari n'icyanyishe hakajyamo mikorobe akaba arizo zatumye kininda bigeza. Sinzi niba ari kanseri mbese Narisi. Isi naho narinzi ko ari uku nguku wabaye. Dore ibyo nabwo ko ndi kukubaza ntumbwire wabashije kuja kwa muganga. Ariko Narisi si rwose nawe waba umutesi. Nabuze nayo kurya ndabona kujya kwivuza. Niba uriya amafaranga nyine ubwo kizabare cyangwa gikere ntakibwira iki. Eba batata we. Ese ubundi Fabiya karame ubundi koko wakwisubiriye iwanyu. Ko bambwiye ko ufite umuryango nyoko na mwene nyoko ko batakwanga ngo bageze naho bakujugunya burundu nubwo waba warakosheje ute. Wakwisubiriye iwanyu koko ukarekana n'izi miruho zizugumuje. Aya masazi. Ewe. Erega buriya Narisisi nta n'itike nakwibonera. Ewe tata we. Ewe nta nayibonye sinzi ko nabona intege zingezayo kubera inzara n'uburibwe bw'iki gisebe mfite. Yemwe abagabo barabonaga koko. Kubona gusa. Ubu iwanyu bazi ko bayeho neza. Wahora n'iki ko bazi ko ntunze ntunganiwe. Fabian rero yumva nkubwire. Ahari abantu ntaho hapfaga abandi. Ntaho nakumvira ubusa. Ngiye kugushakira itike wisubirire iwanyu uve muri ubu buzima bushariye umazemo igihe. Baba we. Uravugisha ukuri Narisi? Yego. Ugiye kumpa itike nsubire iwacu? Nibyo. Manda we. Yewe. Waba unkuyeho umwami yakuye busyete n'impamo ya Mungu. Kwa mugani rwawe kugira ngo utanagwa mu nzira ndasimbukira muri farumasi nkugurire igipfuko ushakire n'utunini tugabanyaga ububabare ubundi nanakugaburire ubundi nguherekeze n'uruhinja rwawe mufate imodoka iri kuje iwanyu mutahe. Yewe Narisisi we. Imana yakwinjije muri iyi nzira agahora ku isonga pe, iragahora ku isonga. Ubu birandenze n'impamo y'Imana. Kuyinjira si shaho wagize ngo nawe ari ukugerageza ku bw'amahirwe. Nagiye kumva nkumva nsunitse urugi nkabona arakinguye, ubundi nabonaga hashize iminsi nk'ingahera ntakubona. Ndavuga uyu mugabo ni uruhinja rwe, ubu kuko inzara ntayizabicira mu nzu, abaturanyi ntibabimenye. Nuko nzanje. Yewe wagize neza pe, erega maye nusaba ntabigira ibya buri gihe. Nubwo nzi neza ko mujya mungaburira, ariko rwose ntakubeshye nk'umuntu w'umugabo ngeranya nkagira isoni pe. Isoni sigize iki zijanye n'iki? Itahire rega buriya mu muja abantu babaga bifitiye imibare zabo, ugasanga nawe rero urabavangiye. Ariko ntugire ngo ndakwinubye ta. Oya niyo wanyinuba Narisi, ibyo wankorewe na Mariya rwose birahagije, birahagije, ni ukuri birahagije pe. Ngaho rero karame, akira gano mafaranga y'ubukode bw'inzu za nyokorome, dore ukwezi kwarangiye. Iye unarebye nicyo kintu nyamukuru cyari kinzanye. Hapo ayiwe, akira garuzuye. Mpereza. Ariko Imana rwose, Imana irankunda pe. Nkanze niyo amafaranga y'ubukode bw'amazu ya Muyomba. Nkaba nibukaga ku kwezi kwarangiye. Reka nza ahubwo nsindagire kuko kuri kiriya kibando n'abandi bazengurukemo mbishyuze. Ndakwibukije noneho. Bivugwa se ahubwo. Maze impyisi buriya rero na Risisi igira ikiti nkaba ngiye kuburara, najya kubona nkabona bataye umupfu mu nzu yanjye. Ushatse kuvuga iki Fabiya? Ntabwo ubukote ntaharago nkuzaniye. Ahubwo se naharaga Narisi, ubu ufite telefone ngo ntizeho gato mpamagare mukuru wanjye na mama mbabwire uko merewe. Ndayifite, akira hamagara nta kibazo. Ntiza, urakoze pe, urakoze. Reka mpamagare mukuru wanjye, reka muhamagare. Ese nimero ze nazanditse ku kari gapapuro, ndazibona. Ariko bamunaga mu nzu y'impyisi bana. Mukuru wa halo, haro, uraho neza mukuru wanjye? Koko mana yanjye Fabia, uraho neza? Uraho ya data we, itahe n'ubusa n'impamo. Ewe uje wowe na mama ndabakumbuye, ntushobora kubyumva pe. Igenda we warakize wibagirwa isano dufitanye. Umva si icyo nshaka kukubwira. Ni igiki? Uyu munsi ndarara mbasesekayeho. Ndabasesekaraho utazagaruka mu mujyi. Ibifaranga waragwije. Umva se nyine ntabwo ndarangiza kuvuga. Ndagira ngo nshakire akarima kadahenze aho ngaho iwacu, kuko nzanye umushinga wo gutangira kwihingira sinagaruka muri koperative. Ikindi rero amayinite ashizeho se kandi Narisi. Data we wasanga acijimije na n'ubundi ato ubwo kirazima. Uranashirawe ariko ntacyo, icyangombwa nuko iby'ingenzi nawe mumenyesheje. Yewe ahubwo se mwana wa niko byuka ngo utunganye dutahe tujye iwacu. Niko buretse gake Fabiya, umuntu wari ugiye kwicwa n'inzara, amafaranga uri kuvuga ko kugura imirima no gukora imishinga ugakuye. Muvandimwe uramenye utaba ugiye guhemukira nyokorome. Mbabarira cyane Narisi, marume namubereye imfura igihe kirekire abitesha agaciro, ubwo rero nanjye ngiye kwihemba. Muvandimwe wanje wareka kwisiga icyasha c'ubuhemuko. Icyasha ki? Ko nari nkwemereye iby'ibanze bikenewe kugira ngo ugere iwanyu, ibyo by'umurenge rushaka n'iby'iki koko? Shareka nkubwize ukuri. Ja kwishyuza abana banje ntabwo nyiguhaye pe. Ntaho bagiye kunta hanze hejuru yawe wa mwana we. Uramenye. Wa mugani. Ngaho mpereza kiriya kibando mbanze njye kwishyuza abandi bapangaye. Hanyuma nyure no kwa marume mbere yo gutaha musigira amafaranga ye, anamubwira ko agomba gushaka undi unsimbura. Gusa ndamubonye ntambonye. Nyakora makuru arakoko. Shaho se wagize ngo kuri ubu ni nyokorume gusa ukurumaga ariko kubona. Imiryango myinshi zabaye ibindi isano ntaco rikivuze kuri benshi. Yewe mu gihe rero uri kwishyuza nanjye reka mbe nsimbukiye ku muhanda nkuzanira utunini n'igipfuko. Ntarebe inyaruka muvandi. Ariko se aho nkure pe. Karame. Ubu uyu mwana naho twaba tumusijyana Mariya Fabia. Roger, ndakumva. Zana gukora urufunguzo ngabanya aya makoma ye. Neza pe urutoki ruragenda rukaba nk'ishyamba. Wakwihanganye se nkabanza nkarangizanya n'aba bafundi batanga n'ikorana. Ibyo guhabura ayo makoma yose ugura bivamo koko. Niba ari ibyo rero ngaho zana umuhoro untemere iki gitoki ngutekere. Wa mugana aho uhugukira ubikore. Yewe kugitema byo reka mbikore niruka kuko rwose nanashoje. Ahubwo umfasha Munyaneza we. Mukomeze mwubake neza kandi kiriya kiyende cyari kinyereje umucanga. Ninongera kukibona hano mwese ndabirukana nza n'abandi. Urumva neza? Reka. Cyakora nakubeshye mama. Umva sinjye uri burote iki cyumba kirangiye. Ariko koko inama yanjye yo kubaka ikiraro wayanze uhitamo komekaho ikindi cyumba. Ntabwo rega nayanze mama. Ni nabyo byari kuba byiza pe. Ariko nakomeje gutekereza ku bajura bino. Nsanga ari ibindi pe. Guhora ndara nicaye nikanga abajura sinabivamo. Rwose pe. Niko mama. Mama. Do. Dore uriya muntu wicaye ku irembo. Uriya muntu wicaye ku irembo ni? Ko dutuye ku muhanda se ubwo iby'abahisi n'abagenzi bo wabivamo? Iki? Ubwo n'uwitambukiraga arananirwa. Hashwe dahe. Dore ahubwo arandembuje. Niko mva mama. Reka njye kumureba wabona ashaka ubufasha da. Murebe niba akeneye n'amazi yo kunywa umbwire nyabazanire cyangwa umwinjize mu rugo umukure ku muhanda. Reka murebe mama. Ufashe uyu mwana wa kabyara. Fabia. Niko mama. Mama. Ndakumva ye. Ngwino urebe ye. Wa muntu burya ni Fabian. Nyagasani we umwana wanjye yabaye iki? Mfatira uwo mwana ubanza namuryamiye akaboko akaba ariyo mpamvu arira. Muterure umwana neza Roger, muterure neza. Nako mumpe wowe uhagurutse mwene nyoko tumujyane mu rugo ave mu marembo. Sibyo? Fabia uri muzima mwana wawe? Fabia ni wowe? Cyangwa uri mu marembera? Mubyeyi humura rwose ni muzima. Wabaye iki? Nuko nari ngize isereri nuko ndavuga nubwo ngeze iwacu ni amahirwe. Mpitamo kwiyicarira hano mu ndeba byibura. Ubundi ni muzima si ngombwa kujyana kwa muganga. None se Fabia n'iki kandi umeze utyo? Niko Fabia byakugendekeye bitoboka nyoko. Ko mbona wacupiye. Ko byagenze bibaho. Twirengagize iby'abapfu tubwire Fabia. Kuko amakuru yawe twari dufite atandukanye nuko tukubona ubu ngubu. Amakuru yanjye ni menshi kandi mabi. Nimara gutuza ubundi nkayahera ku murongo. None se ko ntawe uhisha uwahishaho. None se uyu mwana we mwokagira Imana. Uyu mwana ni uwanjye na Adera. Yewe yaramuntanya arigendera. Arigendera? Nabyo ni birebire. Nyagasani we. Nkabona nahoraga ntari hamwe. Nagira ngo mbajije musaza wanjye uriya akampumuriza ambwira ko waguwe neza kumbi nuko wabaye. Mana yanjye we. Tata we. None se nkubaze Fabia. Ndakumva. Mu gitondo ntitwavuganaga umbwira kugushakira ikibanza cyangwa imirima? Ubu si uko nkubona uku nguku koko uri uwo kugura ibibanza w'akanyago cyaba data we ko mbona uri uwo kubanza kwivuza icyo gisebe cy'umufunzo ahubwo. Yabaye icyari kumana we. Ibyo by'imirima rero nibyo bibanza nizere ko ntabyo washatse. Ibyo napangaga nasanze ari amafuti n'aba nkoze ndabireka. Yaba data we. Niko mama yewe ngo akabi gasekwa nk'akeza koko. Mushake munsi. Ya papa. None cyakora ndumiwe gusa. Ubonye ngo nkubuze kujya mu mujyi unyihenureho na nabi cyane. Noneho kugaruka hari icyo wigejeje uje warabaye ibisebe gusa. Uri umusenzi uri aho utanashoboye kwigezaho ugiye. Wemvugeraho muvandi. Iyo ntagira amarume wambiriye inyamaswa we n'inzozi zanjye zari kuba impamo. Ngo nyokorome Rutembe se yakugize ate? Yandumye. Ntumbere ko ari wowe kwishe nabi bigezaho. Mama nimumbabarire twinjire mu rugo mumpe amazi yo kunywa mbone kubatekerereza ibyambayeho. Ngaho ngo nitubwiye. Ewe uwashobora yajya aguma iwabo akareka kwizera imiryango iri hanze. Nibyo narabikubwiraga ariko mama. Kumwe twirukira kenshi ntibitwitayeho mama. Ibyo marume yankoze. Ubu niyo wagira ute ukambwira ngo ngire hano njya kumara niyo byaba iminsi ibiri gusa. Sinshobora. Samubwo wararibonye. Byaruta nkajya kuba kwa rubanda tudafite n'icyo dupfana rwose. Ariko baba we amabere yikoza sonsa. Ndakumva mama. Musindagize tuve mu marembo. Nanjye njya gushyushya amazi twozura uruhinja nawe yoge nibiba ngombwa tumujyane kwa muganga avuzwe icyo gisebe. Nta kindi cyo gukora. Ariko Rutembe se agende. Nubwo ntarumva ibyabaye. Ngaho reka muterere tugende. Muri uyu mukino abagabo barabona wanditswe na Karangwa Liliane mwumvisemo, Fabiane mwakiniwe na Ndayambaje Jimmy, Adela mwakiniwe na Mucyo Irasubiza Ernestina, Eugene mwakiniwe na Twagirayezu Evariste, Mukankuranga mwakiniwe na Mukamusoni Josephine, Rutembesa mwakiniwe na Niyitegeka Graciane, Marisiana mwakiniwe na Nyirarukundo Beatrice, Christina mwakiniwe na Munyana Narisa, Narisisi mwakiniwe na Nsabimana Eric, Ana Maria mwakiniwe na Mukeshimana Jeannette, Tasiana mwakiniwe na Murizaboro Marie Antoinette, nawe uwabakiniye abagaragaza ni Mukeshimana Musa. Umutoza w'abakinnyi akaba ari nawe wafashe amajwi akanayatunganya ni Mugiraneza Samuel. Mugire ijoro ryiza. Ikinamico.